Muri iyo minsi Mariya yarahagurutse agenda yihuta ajya mu misozi miremire mu mujyi wa Yuda agera kwa Zakariya aramutsa Elizabeti. Nuko Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya umwana atwite yisimbiza mu nda, maze Elizabeti yuzura Roho Mutagatifu arangurura ijwi ati wahebuje abagore bose umugisha n'umwana utwite arasingizwa. Mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere? Dore mbaye nkumva indamutso yawe, umwana yisimbagizanya ibyishimo mu nda yanjye. Urahirwa wowe wemeye ko ibyo watumaho na nyagasani bizaba. Nuko Mariya nawe aravuga ati umutima wanjye urasingiza nyagasani kandi uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye, kuko yibutse umuja we utavugwaga rwose kuva ubwo amasekuruza yose azanyita umuhire. Ushobora byose nkoreye ibitangaza, izina rye ni ritagatifu. Impuhwe ze zisesekarizwa abamutinya bo mu bihe byose. Yagaragaje ububasha bw'amaboko ye, atatanya abantu birata, yanantuye abakomeye abakura ku ntebe zabo, maze akuza abinamenyekana, abashonje abagurije ibintu, abakungu abasezerera amara masa. Yagobotse Isirayeli umugaragu we, bityo yibuka impuhwe ze nk'uko yari yarabibwiye abakurambere bacu, abigirira Aburahamu n'urubyaro rwe iteka. Mariya yamaranye na Elizabeti nk'amezi atatu abona gutaha. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, umunsi mukuru wa Asomusiyo, umunsi mukuru w'ijyanwa rya Bikira Mariya mu ijuru, umunsi mukuru ukomeye w'amizero yacu. Muri Pasika twizihize Yesu azuka akadukingira urupfu, akadukingurira amarembo y'ubugingo iteka, ikaduha ukwizera k'ubuzima bukomeza na nyuma y'urupfu. Asomusiyo ijyanwa mu ijuru kwa Bikira Mariya n'umubiri we na roho ye iduha amizero y'uko natwe tuzazukana umubiri w'ikuzo, kwinjira mu ijuru mu ikuzo ry'Imana. Icyama rero ni ikimenyetso cy'ikuzo ritegereje umuntu, kuko kuva umwana w'umuntu, umwana w'Imana yigira umuntu, jambo waremye ijuru n'isi yigira umuntu, akabyarwa na Bikira Mariya. Umubyeyi Bikira Mariya akamuha umubiri wa muntu, umubiri nk'uwacu twese, akaba none utahanye mu ijuru tugaragariza ubutoni Imana yaduhaye adusangiza natwe kuri kamere ye, kamere Imana, tukazabana n'Imana mu buzima bwayo mu ikuzo ryayo mu ijuru. Bikira Mariya rero aduha gihamya cy'ikuzo ry'Imana ritegereje umuntu. Yesu Kristo ujambo w'Imana yasangije abantu abaha kamere Imana. Bikira Mariya wahaye Yesu umubiri
umubiri wavuye ku mubiri wa Bikira Mariya akaba umubiri w'ikuzo akaba awutahanye mu ijuru niyo mpamvu umubiri wavuyeho umubiri wa Kristo ntabwo wari gushanguka ahubwo icyo uyu munsi wa Asomusiyo tubwira nuko ari umubiri wahise uzamuka n'ikuzo uburyo Bikira Mariya ari mu ijuru narahuye n'umubiri nk'uko inama nkuru ya Vatikani bivuga Mariya ni ikimenyetso cy'ukwizera guhamye no guhozwa k'umuryango w'Imana ukiri mu rugendo hano ku isi urupfu ruhozaho inkeke duhora ruduhiga turuhunga ukaba Asomusiyo nayo yongera gushimangira no kuduha gihamya y'ubuzima urusha imbaraga urupfu utwambutsa hakurya y'urupfu Bikira Mariya yahawe umugisha uhebuje mu bagore bose no mu babyeyi bose aba umubyeyi w'Imana ni igitangaza n'amayobera akomeye ariko kandi bikaba bifite ishingiro kuko umwana w'Imana Yesu Kristo wigize umuntu akaba umuntu koko yabyawe na Bikira Mariya Kristo yari Imana koko jambo wari mu ijuru n'isi kandi akaba n'umuntu koko ndetse Kristo yakundaga kenshi kwiyita umwana w'Imana akabishimangira kenshi igihe umwana w'Imana azagarukira umwana w'Imana nagera ku ntebe y'ubucamanza mbona umwana w'umuntu wa iryo zina rigaruka kenshi mu bahanuzi cyane cyane abahanuzi Daniyeli bishimangira ko Kristo ari umuntu koko ariko kandi akaba n'Imana koko kuba Bikira Mariya rero ari nyina wa Yesu nk'umuntu koko aho nta gushidikanya guhari irumvikana ariko kandi ni n'Imana koko bityo rero Bikira Mariya akaba ari nyina w'Imana Elizabeti mu ivanjiri twumvise yarabivuze ati wahebuje abagore bose umugisha n'umwana utwite arasingizwa bikesha iki ngo nyina w'umutegetsi wanjye agenderere Bikira Mariya nawe aramusubiza asingiza Imana yamugiriye ubuntu bugeretse ku bundi agira ati ushobora byose yankoreye ibitangaza izina rye ni ritagatifu umweze zisesekarira gutinya bo mu bihe byose ushobora byose yankoreye ibitangaza kuba Kristo ari Imana yigize umuntu koko niryo shingiro ry'uko Bikira Mariya ari nyina w'Imana naryo shingiro ry'ikuzo rihebuje ryo kwinjira mu ijuru mu ikuzo n'umubiri we na roho ye Yohana intumwa wahishuriwe ishusho y'ikuzo rya Bikira Mariya aratubwira ikuzo ritangaje yabonye agatumwa kuzadusangiza ibyo yabonye aduha ubuhamya bw'ijuru bw'iryo kuzo rya Bikira Mariya mu ijuru agira ati ikimenyetso gikomeye kigaragara mu ijuru yari umugore wisesuye w'izuba ukwezi kuri munsi y'ibirenge bye naho ku mutwe atamirije ikamba ry'inyenyeri cumi n'ebyiri inyenyeri cumi n'ebyiri zitwibutsa cyangwa zivuga amoko cumi n'abiri y'umuryango wa Isirayeli umuryango w'Imana waje kuvamo umuryango mugari umuryango mushya Isirayeli nshya y'abana ishingiye ku ntumwa umuryango mushya wa bene Aburahamu mu kwemera bene Yakobo bari bene Aburahamu ku mubiri
intumwa muryango w'ibemera kiliziya ni abana ba Aburahamu ukwemera nuko umugore yabyara umwana w'umuhungu ugomba kugenga amahanga yose n'inkoni y'icyuma maze uwo mwana ajyanwa ku Mana ku ntebe yayo y'ubwami Kristo umwami ubumbira amahanga yose n'amoko yose mu muryango umwe w'Imana bavandimwe rero kujyanwa mu ijuru kwa Bikira Mariya uduhana none gihamya y'ubuzima burusha imbaraga urupfu rwa rupfu ruduhoza ku nkeke niba Bikira Mariya yaragiye mu ijuru n'umubiri we na roho ye natwe biduha ukwizera na garanti y'uko natwe tuzajyayo n'umubiri w'ikuzo nyuma y'izuba wari umutagatifu aradusobanurira ati Kristo yazutse kuko mu bapfuye aho umuzuka mbere mu bapfuye bose nk'uko kandi urupfu rwakuruwe n'umuntu umwe ni nako n'izuka ry'abapfuye ryazanywe n'umuntu umwe Yesu Kristo umwana wa Bikira Mariya kumwe n'uko bose boramye bitewe na Adamu ni nako bose bazasubizwa ubugingo biturutse kuri Kristo umwana w'Imana n'umwana w'umuntu nyamara buri wese mu rwego rwe wibanze Kristo hagati aho bamuyobotse Bikira Mariya n'abandi bose baharanira gutunganira Imana bavandimwe rero w'Assomption dukwizera kwizuka n'ikuzo rituzigamiye nyagasana tuzigamiye aho Bikira Mariya yatashye ijuru adutegereje kujya mu ijuru n'umubiri na roho kwa Bikira Mariya bitwereka ko umuntu wuzuye ari roho n'umubiri nubwo benshi hari igihe abantu badaha agaciro umubiri kubera intege nke zawo kubera yuko n'ibyaha byinshi byitwa iby'umubiri bikorwa n'umubiri bigakorerwa mu mubiri Bikira Mariya yari yarabirinzwe yasamwe nta cyaha kandi Imana imurinda icyaha nabyo bigaragaza ukuntu umubiri we utari gushanguka ngo uhere mu mva ariko nanone umubiri gutagatifuzwa kose duhabwa inyura ku mubiri ikorerwa ku mubiri bica ku mubiri muri batisimu tubatizwa n'amazi duhagira umubiri ariko agamije gusukura roho y'umuntu dusigwa amazi na dusigwa amavuta matagatifu agamije dusiga umubiri ariko agamije gusiga umuntu wese roho n'umubiri mu kanya dufite abana baza gukomezwa bagasigwa amavuta ibimenyetso cya Roho Mutagatifu bahawe bikorerwa ku mubiri ariko bikomeza bigera no kuri roho bigera ku muntu wuzuye wese uko yakabaye ubusaseridoti gusigwa kw'abarwayi ni umubiri dusiga ariko hagamije no gusukura na roho ye gusukura umubiri na roho gusukura umuntu wuzuye aba rero ni impamvu mu kwemera kwacu twubaha umubiri kubaha umubiri isuku y'umubiri ni ngombwa kubaha umubiri cyane cyane iyo umuntu yitabye Imana umubiri we ugomba kubaha no gushyingurwa neza mu cyubahiro kuko uzazuka n'ikuzo Assomption rero itwigisha agaciro gakomeye n'icyubahiro Imana yahaye umuntu binyuze kuri Bikira Mariya na Yesu nyagasani atwongerera ukwemera n'ukwizera
ubugingo bw'iteka. Nyagasani Yesu nabane namwe.